Umuntu yabaye uba rero umera. Ibi biri mu byo twavuganye se? Twanavuga. Ibintu muba mugira ni ibiki sha? Ni ibiki muri? Tumaze gukora ibintu bitangaje. Jewe kuzobera umukobwa uzabona mukuru. Umva biye biye. Kiba nayo. Kiba nayo. Kiba nayo. Umukobwa wanjye. Turangize kano gasene. Umva warunyo, umva warunyo. Yewe, nibyo twavuganye. Ukutwikira filime. Ntukira papa nawe, mubwire neza ureke kumutuka. Direct, reka kumutuka, ubundi turangize kano gasene. Ibi byo dusigaye mujyana n'umukobwa wanjye. Bani ko Ntabwo bishoboka muco n'ibindi. Bani ko wasanze nitonze. Muri kwigirana kandi ngenda bishaka. Kugira ngo usohoke mutegeranye n'umuntu ukora. Sibyo byiza, sibyo byiza. Nibyo byiza, nibyo byiza se? Filime yo gusomana iba? Ntabwo ugeze ubona viye ni izo kugira zibagaho. Ko mutari kujyana se? Ino mukomeze, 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 wenda ngo baduhagarikire ibyacu. Ntiwongere kunkoraho, papa yambujije. Nta kibazo, nawe reka ngerageze nabijyanye kiriya kigega kiba gishashe, kiba gihe. Oya, ataza kunkubita. Uriya ni 500 akagenda, uriya ni 500. Oya. Humura chérie, nta kibazo kandi mpari ku bwawe. Uyu munsi tumenya turajya amafaranga menshi, wenda kuri kubibona. Uyu munsi turagajya kabisa. Eh, kabisa. Action cyane kiri tayari. Yambi chérie. Uvuze mu uraza kwibyimbisha ku mwana wanjye sha, nta n'isoni. Umwana wawe arasana umukobwa wanjye ntabwo twakwishyura. Si muze wabijemo ubu. Umubakondesha ntabwo bivuze kugenda uri kumuryamaho ushaka uko ushakiye. Hari aho usanga namugara. Kiba nayo, kiba nayo, uta uri kujya he? Uri kujya he? Gukinisha ntabwo bivuze kumuhobera cyangwa Icyo gifite zarenge. Sibivuga ko twagiye kwishyura uno musaza. Abo ndi kubona ahubwo wogira ngo mwibagiwe n'igitanda. We, ndi kubabona, we, ndi kubabona mwava hano munajyana. Ahubwo wowe taha, taha ujye kurya amafaranga twakwishyura. Mu nzira. Mwige mwikomeze umuco wanjye. Nawe rekura. N'ibindi ngewe niba mutakina ibindi genda. Ahubwo wowe taha ujye kurya amafaranga. Wabaye ko wowe wabaye. Niba umukobwa wanjye mugiye kumushyira mu bikozasoni. Ko mwandagara twagera. Kozasoni si kubera iki? Ari kwicuruza. Umusaza yabaye.